iriya kongera ugaruka za titre business ubutitre bukaze zirakomeza gute muri United zihagaze gute sofa babiri barinjiye nabonye umunyamakuru David Olsen avuga ati Amorim yaba yifuza umuzamu umukinnyi wo hagati urinda defensive midfield ndetse n'urutayizamu birashoboka sofa kuri United kuyagezweho ko nizo business zisigaye kuri United. Icyambere urumva nyine twatangiye tuvuga ikintu kijyanye no kuba umuntu aba yumva ko ndashaka ariko gushaka ni kimwe, ariko duhora twibutsa n'abafana club yari yose nta gupfa kuguragura buri munsi, habamo kumenya ndinjiza nde ndasohora nde arasohoka te. Ibingibi njya kubona nkabona abantu hano umuntu afite amasezerano ngo ikipe iramubwiye ngo ntuzagaruka aha, ibibona ngo runaka natuvire mu ikipe. Izo ni imvugo za gifana, ariko iyo bigeze hano ku bintu byitwa amakontra n'ibiki byose, uretse twe tudatinya amategeko rimwe na rimwe niyo mpamvu duhora mu bihano, habamo gahunda ivuga itaba abantu ndabimura gute bavaho. Sidiki ntabwo gufata umukinnyi ngo mubwire ngo upfa kwigendera nkanda, ariko hari abagira icyo bita ngo ni player union, amashyirahamwe amasendika y'abakinnyi ntabwo apfa kukwemerera gukora umukinnyi ibyo wiboneye, habaho icyo kintu cyo kugira uko mwumvikana. Harimo itoroshi y'abashinzwe kumenya ibiri mu mufuko wawe, urekuye ibiki urinjiza ibiki. Harimo amategeko noneho yo kumenya umubare w'aba home grown ugomba kuba ufite. Ndaba mfite bangahe ku munsi wa bande tushe, ndagura abandi ndazamura abandi, ni bande nirukana. Ni byinshi bibera mu gikari, nuko akenshi ibyifuzo by'abantu bitandukana burya na reality akenshi biri hariya. So gahunda yari ihari mu by'ukuri urebeye hamwe United yayubashye. Twe turabanza twinjiza abakinnyi babiri kandi nta numwe turanagurisha. Icyo ni kiraho ngaho. Ariko amakipe yose ava kagera kuva ku ikipe yaguze umukinnyi uhenze kugera ku ikipe izagura umukinnyi muto, amakipe ari oblige yose yo koroherezanya muri transfer mu buryo bw'imyishyurire. Erega buryo icyo wangira mugenzi wawe nawe kirakubaho hariya hirya, hatabayeho amakipe kumva ko erega binyorohereze ne kugongwa nawe hirya barakorohereza. Urabyumva? Naho uzasanga umukinnyi transfer ya miliyoni 70, urumva wenda hazishyurwamo 65 nizo ziri mutandukanye. Hari addons ntago ari ngombwa ko umuntu azigeraho. Oya, tuzishyura ntago ari byo mvuga. Kugira ngo zigerweho ni biba bizaba, ibyo ni mu nzaza, ariko nta garanti. Sinzi niba mubyumva. Ariko noneho hari icyo bita ngo ni guaranteed fees, izo ni ngombwa ko zizishyurwa. So mutandukanye rero, mwe kubeshywa kumva ko ngo umukinnyi ngo wenda Vilts yaguzwe miliyoni 120, no, buriya jya usurinya guaranteed fees kuko ibindi ashobora kutabigeraho. Yego. Urumva ibyo bitandukanyirizo. Ngewe nshobora kubwira ngo 10 nizo nzongeraho, ariko izo 10 ugasanga achievable, uburyo ziri achievable biragoranye. Natsi ibitego 20 ninde wakubwiye ko wenda ari bibitsinde. Ni rwo rucavunika muri saison, icyo ngicyo ugasanga kirahombye. Ariko guaranteed fee urumva buriya nizo, buriya nk'akano kanya amafaranga Barcelona yaguze Coutinho tureba ku mubare wazo, ariko yose siko burya ntuza Liverpool yayabonye, kubera ko hari ibyo Coutinho atashoboye kugeraho muri Barcelona. Ibyo byinshi urabyumva. So nimubona kipe yawe ivuze transfer iyi ni ijya usinya uti ayari guaranteed babaha nayahe, kuko ayagomba kuzava mu bitabo byanyu. Ntago agendera ku miyaga n'izuba, ntagendera kuri chance cyangwa iki, urumva. Ari nacyo buriya Arsenal irimo irapfa nande na Sporting, ko Sporting irashaka terime zituma ba guaranteed nako aba achievable. Urumva bagapfa bene icyo ngicyo. So kuri Manchester United kano kanya ubu ni ukuvuga ngo turasohora gute, tubanze duhumekeshe, urumva, squad ihumeke.
abo dutiza ni bande. Niyo mpamvu ubona nk'ubu ngubu yamaze kubona nk'abahungu bamwe sinibuka uno mwana w'umunyemo baharira amasi yahisemo kuvuga ataba tugiye kubateza muri Premier League kuko ni umunyemoso mwiza ntabwo tuzamubonera umwanya ariko uwo ni home grown nta kibazo. Nika ko wabonye hakina uriya mwana so twamubonye ko yajya hari akazamura valeri ye umva niba afite nk'agaciro wenda ka miliyoni 10 kano kanya yego agiye ahandi burya byamuzamurira ibyo arimo. Ariko noneho icyo gihe niba hari ikindi kigomba kwinjira tubanze tunasurinye babandi batanu nifuza ko bamvira. Urumva urabasohora uti umwe yagiye yarashobora. Iyo uvuze ngo ugiye kubasohora rero ubigiramo uruhare erega bari n'abakinnyi bawe ntabwo byuka mu gitondo ngo wese nkwibuka nturire naha no ego. So ubu rero abantu ahubwo babanze banumve kuki abakinnyi bamwe na bamwe usanga isohoka ryabo rigorana. Urumva isohoka rya mbere ku bakinnyi aho bava bakagera riragorana kubera ko akenshi ibyo bimugendaho n'ibimuproteja biremerera abandi bamwifuza. Urimo urumva biremera abandi bamwifuza. Iyo rero umukinnyi wahisemo kumuhemba ibintu bingana kuriya urumva n'umukinnyi uba witegura kugiye no kubana nawe igihe kirekire. Ubu kano kanya nk'amafaranga Sala ahembwa niyo sezitahe yavuga ngo agiye kuva muri Liverpool ikipe zabanza kwizunguruka mu bitabo mbere yuko zitekereza ku bihumbi 100 nafata Desire nayakurahe kuko urebeye hamwe nk'ifaranga rye n'umurindi uremereye mu bitabo by'amakipe menshi. Urumva ari nayo mpamvu ujye kubona ukabona ama option birangira ari babarabu kuko burya bazi uburyo bafite uburyo bishyura ayo mafaranga barayagira. So ni nayo mpamvu ubona amakipe arwana no kumentena icyo bita ngo ni page z'imihembere cyangwa wage structure. Uno muntu agomba kuza kwirwe mu byacu ku buryo Desire no kumusohoramo bizorohera abandi. Twe twiyemeje wenda gufata ibihumbi 200 kumanura niho bose bagomba kuba bari. Uwashaka kuduca menshi birenzaho natubabarire nagenda aho bayafite. Ibi ni ibintu bikonta cyane ifo kubisurinye. Ari nayo mpamvu nka kano kanya duhere kuri Marcus Rashford. Ubwawe magiye yateretse mu gatebo kamwe uti ni Barcelona ugize amahirwe birambyita amahirwe. Ugize amahirwe uwo bita wa mu Espanyol ninde Nico Williams abataye hanze mu kangaratete hanze ibyo yabakoze ntitubitindeho. Urabyumva icya kabiri option yabo ya kabiri yari inde ya Irifuza kuva mu Liverpool barakomanze bacira uruhande n'uruhande ariko basanze apari yo kuba noneho bamushaka ariko na option ya mbere ntago ari Barcelona ni Bayern Munich kuko urukundo rwo mukinnyi rurakonda sibyo. Icya gatatu option ya nyuma mushobora kuba mubona hafi aho nkuko ikipe yose igenda ifite option A na B n'uwundi noneho bifuza uri hariya Marcus Rashford. So Deco yaganiriye nande na Asflick aramubwira ati ino option y'uno mukinnyi twayikenera cyane cyane ko mu gushushanya nk'umutekinisi yaganiriza mugenzi we yaramubwiye ati mbere na mbere mfite rutahizamu ariko uzakina imikino miki myaka 37 ntago buri umwana ukina frontiere zose Barcelona igiye guhanganiraho sibyo. So ngewe uwo bita Ferran Torres ndamufata nka nomero 9 hanjye wa kabiri sibyo yaranagerageje yego cyane afite n'ibitego byinshi sibyo ushize yaragerageje kuri ino nshuro namaze kubiteguza Rafinha sibyo ko azakina mu mugongo w'umwataka. Urumva kuri ino nshuro ndashaka uriya muhungu icyo azaza kudufasha ni uruhande rw'iburyo hariya iburyo ibumoso sore Lamine Yamal yari afite uko akina inyuma y'umwataka rajise Pamare yego ari kumwe na Pedri n'undi musantineri. Urumva so Pedri kuba yakinana nande na De Jong aho ngaho
niko ngiye mbibona seta No, ati iyo ku buryo ntabwo ari mbi. ati ku buryo ngewe ndimo ndareba nkabona mfite option yuko yanaba umwataka hamwe na hamwe imvune zacu dushobora guhura nazo ifoko ngira option ati narabibonye dukina sezishize twaneze dukina classico match nk'eshatu twarabuza abakinnyi nka 2-3 bagenda bavunika so biraza bihura na Marcus Rashford wagabanyije salary ye buri yafataga miliyoni 16 ku mwaka 325 niyo mpamvu nkubwira ayo mafaranga ni menshi kuri ekipi yari yo yose irakureba ikwifuza ariko ntahera he cyane noneho iyo udafite amakipe nko mu Butaliyani 325 nko muri Juve arahemba abakinnyi 4 banayo urabyumva Murentera arahemba abakinnyi 3 mubona hariya bamwe so biragorana rero icyo gihe rero yemeye gukuraho miliyoni 6 zoce ku mwaka afata 10 icyo gihe biraza bikorohereza Barcelona oya banaga bari bana yifite benshi hemba batestege ni bahemba hafi nabo nka 10 hafi 20 so iravuga itoke no na Manchester yigerageza koroshya ku ruhande rwayo kubera iki imibare yayo irayibwira iti ngewe uno muntu ngiye gusova miliyoni 15 z'amapaundi ku mwaka so ubwo ni page y'ikintu nduhuye hariya gituma uno muntu ama option zo kujya ku isoko bukurikira so icyo rero nicyo cyatumye batanga go ahead nuvuga ngo Barcelona imutwaye kuri loan harimo option yo kumugura ubwo icyo tugiye kugisurinya United ariko yongeramo ka kantu yateze Chelsea kuri Sancho nimwisubira kuri miliyoni 30 mugomba kutwishyura muro twongera 5 ahasigaye rero neza cyane bwana she wowe Rashford umaze igihe ngo wararenganye mwana wa mama ngo urabona ngewe hano banyanze ngewe hano ngiye mbona nawe kina muri Barcelona ugira amahirwe wa muhungu ngiye mbibona nka chance komeye kuko ntushobora kuba wananiwe kwa United ujye kwa Aston Villa bavuge bata urabibona ngo ugira amahirwe ajya muri equipe nka Barcelona ahubwo amahirwe akomeye nkuko wabivuze kuza muri FC Barcelona nguca mu ijambo komeza umutoza akanagushakira n'umwanya wo gukina kuko yarabimubwiye projet amufitiye akaza agufitiye projet ushobora gukina muri sezi itegura mondial kuko Thomas Tuchel nawe ugomba kumukonvera cyane ni chance ikomeye ni chance ahasigaye rero uko Barcelona ikina nta kibazo bo kera habagaho ikintu uyu ni umwongereza wa kabiri nyuma ya Gary Lineker wakiniye muri za 86 urumva muri Barcelona buriya wundi nawe wakiniye ariko si umwongereza no mu British ni ntuza ni Mark Hughes buriya nawe yaciye kera Mark Hughes we nuko ari umu Welsh wakiniye muri United Mark Hughes urumva so ikintu rero gihari nuko na mahirwe uri ya mwongereza oya na mahirwe ya nyuma hasigaye nayafatirane nibimunanirana hariya ubwo yarabyifuje gukina muri Barcelona reka ture bigiye go rero United uburyo uwo nguwo n'umwe uwo yagiye mbona ari muri babarakari kuri Barcelona kuri United kuri Rashford kuri Odile David bose barungutse ni win bose batatu barungutse ari umukinyi yungutse gutera imbere muri career ye agiye gukina muri Ligue des Champions agina muri championnat yifuza ashaka ikipe yaraniye FC Barcelona ibonye umukinyi hanyuma sigiwe Manchester United yikuyeho umuzigo uri financier surtout kupakura kuwo bita Jadon Sancho ubu bose ni cya kibazo kiki cy'ibyo bahembwa bivunanye guterura ariko tumaze igihe tubisubiramo yagabanyije uko bibona nawe aravuga ati ndagabanya muri ubu buryo Juve ni serie Juve ivuga ko kano kanya bamumenyeje ko bita Timothy Weah na Samuel Bangula bagomba kubanza kubagurisha Timothy Weah muhungu wa George Weah arimo arapusa kujya muri Olympique de Marseille cyane timu irabishaka kandi na Marseille iramushaka Marseille iramushaka cyane ariko so hari ibintu urumva yaba ari umukinnyi wa kabiri uko nakubwiraga ko yaba ari umukinnyi wa kabiri formé muri Paris Saint-Germain ugiye gukina Olympique de Marseille inyuma ya Didier Rabiot Sidike rero wumve nk'ubu ngubu niyo mpamvu nakubwira ko Juve iyi espace irayishaka
niturekura bano babiri kandi bari mu nzira turi muri negociation na Marseille harimo n'ikipe yo muri Turuki Ishaka Bangula uyu nguyu nibamara kugenda twibitabo biratworohera kuba urumva Sancho kuri nshuro ibyo bihumbi 100 n'ibindi turi bumuhe sibyo na Manchester twayihereza miliyoni nka 20 biraza kutworohera so iyo biratangira pre-season ku itariki ya 24 sinzi ni ryari n'umusibejo nibwo batangira kuwa 4 so barifuza ko nabo muri icyo cyumweru batangiyemo ntuza pre-season yabo baba bamaze kubona Sancho wiyongera kuri Conceição bamaze kumvikana n'ekipe ya Porto ya yose yaba yungutse aba winga babiri ariko Juve yungutse noneho hagati yabo winga nimero 10 ukina neza ukiri muto mwana mubonye muri Mondial Amakurere et puis urumva ko bagifite na Vlahovic imbere hariya Vlahovic nawe uraho ngaho nawe teganya ko bashobora kumufasha cyangwa boro Antonio Conte nawe aragenda yubaka indi groupe yindi gusa Sancho nawe yabonye chance nini ni goal to door nibwo yaragarutse zigeze kwitoza aragenda agaruka Juve izakina Ligue des Champions kuri Sancho nawe yabagize chance urumva so ngibyo uko biteye ngira ngo agezweho kuri Garnacho nuko bari mu biganira inyuma ubona ko arimo ekipe ya Aston Villa nabonye Aston Villa Chelsea na Tottenham Hotspur Tottenham uyiretse ariko information nyinshi ziri hagati ya Chelsea na Aston Villa Aston Villa Chelsea yo iri kuri option ivuga iti ndashaka isoko rya Jackson urumva tubonye ko yagenda ntago tumusunika ngo asohoke ariko yaribera umwanya hariya kuko nabo bakeneye kugira uko bagurisha mbere yuko bongera mu ndi mukinnyi nubwo baguze Gittens kuva muri ekipe ya Dortmund hariya ariko barabona bakabona urwo ruhande rw'ibumoso rwabo rukeneye Ramfort burya Mundrik yababarishije nabi utarajya kuri Chelsea ntago najya kuri Chelsea so ikintu rero gihari nuko kugeza ubu ngubu abarimo kubitekerezaho biracyari inyuma ho abantu banumva ko rega biracyanafunguye isaha n'isaha gusa udukino tuba turimo inyuma hano kubakinnyi nk'aba bisigaragaza ko amakipe atabashaka cyangwa ashaka kubasohora uko batinda she niko Valeri yababakinnyi manuka ku buryo babonera kuri make of course turufi biri inyuma birumvikana cyane ugiye mu cyo bita gestion de crise amasaha ko yicuma ya Amerika tigenda ivaho umukinyi nawe agenye kuba fixe agira pressure nawe agenye kuba fixe abona abakinyi mpuzamahanga n'agaciro kagenda ari kivaho ntimwibagirwe ko n'uyu mwaka David hari igikombe cya Afrika kizabera muri Maroc donc nawe akinye kuba fixe muri selection muri club tusa gusa kuri ya business numva ya Jackson numva bavuga muri Manchester United sinzi byabigoye hari sinzi United ariko iri ku isoko irashaka rutayizamu gusa numvise affaire Watkins numva ni interesa kuri ngewe mu by'ukuri dukurikiranye gahunda bafite nuko kano kanya twe turimo gukurikirana abakinnyi dushaka barabafite barabazi of course sibyo igihe hari nuko tugomba kubanza kuribera espace yego sibyo nitumara kuribera espace kuko wa mbere yagiye bicijemo icyumweru kimwe cyangwa igikurikira ukabona Sancho aragiye uri abo babiri icyo gihe umwe yafataga miliyoni 10 abo babiri sibyo ku mwaka undi arafata 15 bivuze ku buri be miliyoni 25 wakwiyongeraho none ya Sancho baguhereza ari Rashford ni ntuze ni kuko turi kuri niveau finance Rashford ni prêt avec option obligatoire d'achat ariko urumva salaire ya bariberi totalement nabyumvise bya salaire ndavuga ati iriya option ni obligatoire bagomba kwishyura iriya ntuze no oya ni option d'achat c'est obligatoire ni option ya miliyoni 30 itabyubahiriza ubwo nyine uri yagiye guflopingira hariya ndavuga ibyo nabo byari bya chance Barcelona kishyura 5 miliyoni igihe tamugoze umva se nta obligation irimo yes nta obligation irimo urumva ko rero business obligation no bari bindi iriya sozo yindi itubara iya contability ya home ground ibyo ari byo byose bari beye imishahara minini urabona ko icyo none
nanone kuribera umushahara nabwo bukoze nicyo barimo barakora ibihumbi 600 kuri byari semene binangaje Barcelona nayo ukuntu mu mufuka we bitagenda neza ko yaba 600 ni byinshi option obligatoire kuribera 600 ku cyumweru n'amafaranga menshi n'amafaranga menshi cyane United rero cyari gukonsidera izo zose Martinez irakonsidera ikintu cya mbere kirimo ibyagize akagufa ku makuru yava mu Budage byashingiraga ku mwataka witwa ngo ni Benjamin Sesko ariko Sesko ibintu bye buriya biri hejuru buriya na Arsenal kwikoza yikavayo nuko yumvisha option y'imibare ya Leipzig kwigoranye sibyo aracyafite amasezerano kugira muri 29 so buriya ni mutoya nibyo uyu nguyu ufite amasezerano kugira muri 29 Desire n'umuntu amakipe amwe ashobora kwihorera kuko aracyari muto iyo umwihoreye kuvaho ku mwaka we burya kujyana burya no kuvaho kwa 10 miliyo akenshi ku masezerano y'umuntu kwa bateye kuko iyo winjiye muri saison 2026 2027 noneho umuntu afite 29 nta muntu ubikikubwira za miliyoni 80 biragenda ugasanga byagabanutse aje iri ku ruhande rwe ariko impamvu babiteretsemo akagufa no kubera uwo bita Sebastian Vivel directeur wa recruitment Manchester United kano kanya ni nawe wamwiguriye amuzana muri Leipzig urumva amukura muri Salzburg ego ni nawe wamwizaniye nkuko agenda agura abandi yaguraga abandi akiriyo hariya mu Budage ku buryo connection arayifite hariya ariko biraho biturijaho ariko amakuru akavuga ko Robin Amorim mu kuganira n'abayobozi be yarababwiraga ati hano warusiye ebyiri ngewe n'ubu ndacyaryamye ko bita Oli Watkins kuko nakwifuza umwataka usanzwe umenyereye no league urumva ati ndabafite bene wacu muri za politique sinshaka kujya muri iyo gahunda ndashaka Oli Watkins bari muri deba nyine byose biba bigishoboka ko n'abatekinisiye baganira bimwe duhora dusaba bene wacu hano mu negosiye murebe kibereye kipe nikiye urabyumva aya Jackson nayo yajemo isi nyine na ruhago n'ibiciro byabaye ibiciro Chelsea nayo ngo imubonamo ngo agaciro ka miliyoni 70 okay ngene mera ko 70 kugera kuri miliyoni 100 kuri ya miliyoni 100 amakipe ateye imbere muri recruitment nko bivuga abafite option ya mbere option ya kabiri option ya gatatu kandi hose ibiganiro biko birava kwa Aston Villa rero kwa Aston ngiye gufata izino option ebyiri technically option ya mbere nafata Watkins ariko option ya kabiri y'uyu muhungu ukiri muto yo mu Budage nayo simbi vraiment itaguhenza atari ko siyenza n'umukinyi mwataka mwiza nawe vraiment vexataye uyu nguyu rero debiri hagati ya Watkins n'uyu urumva iraza gushingira uburyo byoroshye kubona nka Watkins kuko umuntu w'imyaka 29 nanone iyo nta resale value y'ibikirimo kontra ntago birenze imyaka 3 urumva nukuvuga no umukinnyi w'imyaka myiza nk'itatu wenda uvuga uti aha cyangwa wenda nta kibazo chance afite au football moderne imwirazigenda izamuka David imyaka hejuru ya 30 bisigaye ari imibare abahungu bafite 30 kandi bakora bafite imbaraga zo barakora ariko noneho ikibazo ntago ari ikibazo cy'ubushobozi bwe mu kibuga ni ikibazo cy'igiciro sasa Aston Villa kuri wowe sibyo wabyoroshya bingana gute kubona umukino none tuzi n'amakipe yo muri Bwongereza yagora aramutse agoranye iyo riske urayihorera urayiho ya mbere nk'umukinnyi ukina mu Bwongereza mukinnyi utsinda kuko focus ya United impamvu ubona irimo gushaka abakinnyi bo mu gihugu hariya urumva ni ukugira ngo adaptability bibisegonda uyu ni umuntu usanzwe akina ikindi cya kabiri ni uko focus yayo ni Premier League nta rindi rushanwa izajyamo so bivuze ko kuzana abakinnyi bakina hariya byaba option United isayo ngashe umuzamu nabonye ngo Aston Villa ngimira abahindira basaba ngo miliyoni 40 kuri Martinez no ntabwo clause ya Martinez ntago ari iyo clause ya Martinez urumva bavugagamo hafi miliyoni 25 z'amayero ziri hariya ariko ibi byose nta kihutisho twarimwe ku yindi transfer kuko harimo option y'uwo bita Samenze umubirigi ukinira equipe ya Brige nibyo akaba ari n'umuzamu w'ikipe y'igihugu ni mutoya ku myaka 21 so bagavuga gatese kuzana Martinez ntago yaza kuba nomero ya kabiri burya koronana sibyo bashaka nimero ya kabiri kuko icyo ntago ari ikibazo cyo gushaka Desire erega hano ibiganira bari byinshi iyo abantu bashaka umuntu baba bati nituzana Martinez
tuzanye challenge cyangwa tuzanye numero ya mbere icyo gihe rero umuzamu nkabonana iyo umuhinduye ko ari umuzamu wa kabiri sibyo bivuze ko n'uburyo warekipera na miliyoni 20 byakugora cyane terwa urugero ariko se noneho nabona gute byashoboka ko nabona umuzamu muto wajya mu izamu agakora akazi ku buryo wunana nta security abafite sibyo ari nako nejo bundi nshobora kugira andi mafaranga mukuramo ni byinshi birabitekerezwa aho ngaho se kuri departement y'abazamu biracyari vague ukuntu ariko ni departement nayo bagomba gukoraho okay akinira Royal Antwerp parakoze United ndumva iri muri business ku bakunzi bayo rero amakipe ari muri business kabisa urabona yuko ni byiza cyane tuve kuri United gatoya